Twongeye kubasuhuza bakunzi bacu. Burya abagabo bashyukwa vuba cyane, mbese ni nko kurasa umwambi, kandi iyo bakora imibonano mpuzabitsina bahita barangiza. Nyamara umugore ashyukwa gake, mbese nka kumwe ufatisha imbabura n'amakara akonje, kandi kurangiza k'umugore nabyo ni gahoro, si nk'abagabo. Niyo mpamvu mbere yo kwinjiza imboro mu gituba ugomba kubanza ukagikinisha, ugikorakoraho kugeza wumvise ko cyatangiye gucira amazi bihagije, ubundi ugatangira kurongora. Kandi nabwo iyo utangiye kurongora ntabwo uhita winjizamo imboro yose, ufata umutwe w'imboro buhoro ukawushyira mu gituba, uyinjizamo gake, ukinjizamo nyine ako gace gato, uyikoza kuri rugongo, unayikuba ku munwa w'igituba, ukanyuzamo ukanacumita, ukayikuramo ukayikoza no kuri rugongo, gutyo kugeza ubwo ubonye umugore atangiye kuryoherwa ku rwego rwo hejuru, ubundi ukamuvangira, ukamucumita unamunyaza kugeza agejeje ku byishimo no ku ndunduro yiwe. Ibi umugore cyangwa umukobwa uzabikorera ntazaguca inyuma, azagukunda n'uba udahari azagukumbura. Erega burya nta mugore utanyara keretse atahuye n'umuswezi ubizi. Murakoze cyane, mukomeze mukore subscribe tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye.